Bibiliya hari ikintu yita doctrine y'umwami Imana, inyigisho nzima z'umwami Imana. Amen. Ugiye kubimenya neza. Haleluya. Tugiye muri Tito ibice 2 bere ku murongo wa 6 ugeze ku wa 10. N'abasore nuko ubahugure kudashayisha, wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mu yigisha ryawe ugaragaze ko uboneye udapfa gutera waraza. N'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvuga. Hugura abagaragu b'imbata kugira ngo bagandukire ba shebuja, babanezeze muri byose batajya impaka, batiba ahubwo bakiranuke neza rwose, kugira ngo muri byose bizihize inyigisho z'Imana umukiza wacu. Amen. Amen. Hano bivuga ngo la doctrine de Dieu notre sauveur. Imana ifite doctrine yayo. Hano wikurikire. Wabyumvise? Imana ifite inyigisho zayo zihariye. Zitandukanye n'inyigisho z'abantu. La doctrine de Dieu. Aryo nshaka kubivugaho. Toma Timotheo wa mbere 4:6. Niwibutsa bene data ibyo, uzaba ubaye umugabura mwiza w'ibya Kristo Yesu, utunzwe n'amagambo yo kwizera n'inyigisho nziza wakurikije. Amen. Yego. En exposant ces choses aux frères, tu seras un bon ministre de Jésus-Christ, nourri des paroles de la foi et de la bonne doctrine que tu as exactement suivi. La bonne doctrine. Paulo yavuze muri Tito ngo la doctrine de Dieu. Hano yayise la bonne doctrine. Nimba ari doctrine y'Imana, ari doctrine itari y'Imana. Nimba ari la bonne doctrine, ari la mauvaise doctrine. Nimba ari inyigisho z'Imana, ari itari z'Imana. Nimba ari inyigisho nzima, ari inyigisho zipfuye. Amen. Mu Cyongereza bayita sound doctrine. Amen. Ibi bifitiye ingaruka. Kuvaho umwami Yesu yagiye mu ijuru, itorero gatangira urugendo kugeza uno munsi, hafi imyaka 2000, ijambo ry'Imana ryagiye rihura n'abakozi Satani yahagurukije, noneho bakarihindura bigamije icyo bashaka kugeraho. Noneho abantu bagahabwa, umviriza, nibahabwe la doctrine de Dieu, nibahabwe inyigisho z'Imana zitwa inyigisho nzima, sound doctrine, ahubwo bagahabwa inyigisho zabo zikitwa inyigisho ziyobya. Aho niho havukiye rero amashami menshi mu Bukristo yitwa les dénominations. Wabyumvise? Donc, on peut être un chrétien, un enfant du royaume de Dieu, ou être un chrétien dénominationnel. Ukaba wowe uzi ko iby'idini ryawe ryaguhaye nibyo byo. Abatari mu idini ryawe kuko badafite iby'idini ryaguhaye, wowe ukabona ko ari bo bayobye. Ese manyuye? Reka mfate urugero. Basabwira ko iri dini, sibyo? Iri dini runaka rya Gikristo cyangwa iri toro runaka rya Gikristo rifite imyizerere yaryo. Bago wowe uzahinduka umukristo w'imyizerere y'idini ryawe, aho kuba umwana w'Imana, umwana w'ubwami. Amen. Afite inyigisho nzima z'Imana, afite inyigisho z'Imana, Paulo yavuze la doctrine de Dieu, akaba afite inyigisho nzima z'Imana riri mu ijambo ry'Imana. Uriya William Mario Branham yashize bamubatse idini rya Branham, nubwo ari ibintu utemeranya nawe, ko atemera Trinite, niyemera Data, Umwana n'Umwuka Wera, aziko ni Yesu gusa,
ariko hari ikintu cyatumye benshi bamukurikira mu gihe cyari muri Amerika. Uno munsi ikaba Branhamisme ifite amashami ku isi. Kimwe n'iki yaravuze ngo ubiriza, yaravuze ngo les pentecôtistes produiront toujours des pentecôtistes, les méthodistes produiront toujours des méthodistes, les anglicans produiront toujours des anglicans, les baptistes produiront toujours des baptistes, mais la parole produira les enfants de Dieu. Voyez, mu Kinyarwanda ngo abapantekoti bazabyara igitweka abapantekoti, abametodiste bazabyara abametodiste, abanglikani bazabyara abanglikani, ababatiste bazabyara ababatiste, ariko ngo ijambo rizabyara abana b'Imana. Nubwo tutemeranya kuri bimwe, ariko aho hantu hari icyo yavuze kuri. Kubera iki? Kuko bahabwa imyizerere y'idini bigatuma bibaza ko ariyo jambo ry'Imana. Ibyo rero bibyara iki? Kwirema ibice. Niyo mpamvu hari ibice byinshi mu Bukristo, kuko ijambo ry'Imana ribyara koko abana b'ubwami. Kuko ubwami ari bumwe, nta division zahaba. Imana ishimwe. Est-ce qu'il n'avait pas raison muri ibyo? Il avait raison. Kubera iki wowe uri umukristo n'uyu ari umukristo murahuye, kuko mutari mu madini amwe, mu matorero amwe, nimuhuze. Kuko ruvuga ngo mwahawe imyizerere y'idini ryanyu. Kuko nimba mwarabyawe n'ijambo rimwe, murahuza. Kuko ijambo ribyara abana b'ubwami, kandi ubwami ni bumwe. Imana yabwa icyubahiro. Marvisi, hari indirimbo mu gitabo cyo gushimisha ngo ese ngo itoro ryari rimwe rukumbi, ngo ese icyazanye amacakubiri muri ryo. Hari indirimbo imeze gutyo mu ndirimbo z'igitabo cyo gushimisha. Urumva muririmbi yaribazaga impamvu niyo rero guha abantu imyizerere, ati twebwe ntabwo tunywa inzoga, tunywa ubushera. Iyo niki imyizerere. Twebwe twambara ibitambaro mu gusenga. Iyo niki twebwe nta mugore ubwiriza mu itorero. Iyo niki imyizerere. Twebwe nta mudamu yambara ipantaro. Iyo niki imyizerere. Twebwe nta mugabo yambara ijipo. Iyo niki ni ukuvuga ngo rero imyizerere itandukanye n'ijambo ry'Imana. Kwizera tuvuga ntabwo ari imyizerere. Il y a la foi et les croyances. Hari ukwizera n'imyizerere. Les chrétiens, les vrais enfants du royaume, les vrais enfants de Dieu, doivent être animés par la foi en la parole de Dieu. Ntabwo bakwiye kuba bayoborwa n'imyizerere. Kuko imyizerere ituruka mu mitwe y'abantu, Satani agahita ayikoresha. Ariko ijambo ryaturutse mu ijuru, yahumetswe n'Umwuka Wera. Imana ishimwe. Twebwe tubatiza n'impinja. Iyo niki imyizerere. Umva ni myinshi. Buri shami ry'ubukristo rifite imyizerere yaryo. Wayumvise? Niyo mpamvu ari by'ingenzi ko higishwa ubutumwa bwiza bw'ubwami. Niwo muti w'ayo macakubiri ari mu bakristo. Twebwe ntabwo babyina muri culte, mu materaniro. Iyo niki ni imyizerere. Twebwe igihe twakizwaga, iryo torero ntabwo babyinaga, ntabwo washaka kunywa, mukwiye kuririmba gusa, nta nuko bamashyi. Iyo niki kuko Zaburi 50 irabanyomoza. Imyizerere irafata abantu bakishuka ngo n'abakristo karatari byo. Rero usuzume wowe ubukristo bwawe bushingiye kuki? Bushingiye kuri doctrine y'Imana, inyigisho z'Imana nzima, cyangwa imyizerere baguhaye? Niba ari imyizerere baguhaye rero wowe waratakaye. Baguhaye idini gusa. Ijambo ryahumetswe n'Umwuka Wera. Imyizerere iva mu mitwe y'abantu. Ijambo ryahumetswe n'Umwuka Wera, imyizerere iva mu mitwe y'abantu.
none murashaka rero gukurikira iki? Ibyavuye mu mitwe y'abantu cyangwa ijambo ryahumetswe n'Umwuka Wera? Mwumva ko Branham nubwo ari ibintu tutemeranya nawe, ariko ari ukuri yavuze. Noneho mumaze kumva ko ubutumwa bwiza bw'ubwami Imana yatangiye kubiba iyo mbuto yabwo mu isezerano rya kera, igihe yavanaga Abisirayeli muri Egiputa. None Yesu aza rero kunoza uwo mugambi w'Imana, ko Imana ishaka ko ubwoko bwayo bwitwa ubwami, yo ikaba umwami. Ubw'ibyo rero turashaka kureba rero kingdom mindset. Ese ubwo bwami ababurimo bafitiye imitekerereze? Muribuka yuko bavuze ko buri gihugu abaturage bacyo nubwo bafite ibintu bitandukanye bishobora kuba bigize imitekerereze yabo, ariko hari ibintu bibahuza bituma babatandukanya n'abandi. Kuko umuntu ni imitekerereze. Umuntu ntabwo ari ibiro apima, cyangwa uburebure bwe, ubugufi bwe, cyangwa kuba inzobe cyangwa igikara. Umuntu ni ibitekerezo. Ibigize ibitekerezo bye niwe muntu. Aza kuvuga ko Abashinwa batekereza uku, Abanyamerika batekereza uku, Abahinde batekereza uku, Abisirayeli bavuga ngo buri gihugu gifite imitekerereze yacyo. Kabone naho umwe wese yashobora kuba yatekereza rimwe na rimwe ku bindi bikurikije nimba yarize, nimba atize, nimba yaragenze amahanga, sibyo? Hari ibintu byinshi bishobora gutuma utandukanya gato nabo mu gihugu cyawe mu gutekereza, ariko hari ibintu bibahuza. Amen. Nibyo Carl Jung, psychologue, yari umwigisha wa Sigmund Freud, le père de la psychanalyse, yise muri la psychologie analytique, yabyise conscience collective. Hariho le conscient collectif na la conscience collective. Ni ukuvuga ngo l'inconscient collective, ni ukuvuga rero mu Kinyarwanda ngo abantu basangiye igihugu, basangiye donc bitwa une nation. Wabibise? Abagande, Abanyarwanda, Abanyekongo, Abanyagana, murabibise? Bafite ikintu kibahuza, nicyo kitandukanya n'abandi. Babyumva babyumvamo, batabyumvamo, bafite ikintu kibahuza kiri muri bo. Naho le conscient collectif, Gustave Carl Jung avuga, yari Umuswisi. Nuko twese abantu bo ku isi dukomoka ku muntu umwe, Adamu, sibyo? Amen. Hari ikintu kiduhuza, nicyo yise le conscient collectif. Aho rero ntabwo ari ibihugu, abantu nyoko muntu. Hanyuma l'inconscience collective yoyo nibyerekeye buri gihugu, buri groupe y'abantu basangiye amateka, bafite ikintu kibahuza. Amen. Ibi rero mukwiye kubimenya mbere ko ntangira kingdom mindset, cyangwa imitekerereze y'ubwami. Mumaze mubyumve neza, simyo? Oya, mumaze mubimenye ko ari byo. Nashaka mufate iminota 5, umuntu wese yitekerezeho ukuntu ajya atekereza ku bintu, hanyuma arebe n'abandi bose bitwa ko basangiye amateka. Ase ari ikintu twaba duhuje mu mitekerereze. Umutaximene, igihe cyose najyaga Nairobi, muziko Nairobi twari dufite terror, sibyo? Igihe cyose najyaga Nairobi muri gahunda yo gushinga itorero hariya Nairobi, umva ndaga inshuro nyinshi mbere ko itorero rivuka, njyaho n'inshuro nyinshi rimaze kuvuga. Hanyuma umutaximene nafataga, sinajya kuguma mpindura abataximene. Umutaximene nafataga yari Umukikuyu,
ni mu bwoko bw'uriya Kenyatta. Yari umusaza kabisa metiriza igihugu cye yariya mu mihanda iki byose. Noneho turaganira arambwira ijambo rimwe ngo twebwe abakikuyu, yavuze we as Kikuyus we are aggressive in business. Ntumva se ngo twebwe abakikuyu buyerekeye business, gucuruza kugira gute uzima, tunapambana. Ntabwo turi abantu bari lazy aho barafusinga. Wabizi nuvuga ngo abizi wowe gusa, abizi ubwoko bwe. Nibyo nshaka kumutekereza rero. Haleluya. Tumvise ko umuntu ibimugize ni ibitekerezo, ibyo atekereza. Kandi ibyo atekereza ntabwo byose ari ibintu yitekereje we kuva ariho nibyo avukana, noneho bigakondishona ibyo atekereza. Nibyo muri siyanse bihamwa n'impuguke. Amen. Haleluya. Reka tudefinise ibi, icyo bita l'inconscient collectif. Amen. Ari byo witwa Gustav Carl Jung yigishije. Carl Gustav Jung ni umuswise w'umupsychiatre. Areba ibyo mu mutwe, yaba indwara zo mu mutwe, yaba uko imitwe y'abantu ikora, la psychiatrie, ibijyanye na santé mentale. Byo mu ari Indera ni centre psychiatrique. Iyo mu mutwe byagonze bamujyana he? Indera. Nibijyanye na imitekerereze y'abantu, santé mentale. Carl Jung yabaye 1875 apfa 1961. Amen. Il est le créateur du concept. Niyo yazanye concept ya l'inconscient collectif. Amen. L'inconscient collectif. Ndaza kubisobanura. Inconscient. Collectif. Uyu yakoranye na Sigmund Freud, ni umuyahudi w'umudage. Ni umudage afite amamoko umuyahudi. Niwe yazanye ibyo la psychanalyse, asobanura byinshi kubyerekeye imiterere y'umuntu byinshi. L'inconscient collectif est un concept de la psychologie analytique s'attachant à désigner les fonctionnements humains liés à l'imaginaire commun ou partagé, quelles que soient les époques et les lieux, et qui influencent et conditionnent les représentations individuelles et collectives. Ngo abantu bose bafite ikintu kimwe bahuriyeho, ngo nuko ari ibintu bibayobora mu mitekerereze yabo, bakomoza ko bose baturuka hamwe. Ni ukuvuga ngo abakurambere bacu twese abana b'abantu nitufata Bibiliya ivuga ko twese twakometse kuri Adamu na Eva. Uvuga ngo uko abantu bagiye babaho ariyo bagiye bahererekanya mu mitekerereze. Rero ntabwo ari Bibiliya bivuga, ni science. Kuko uyu ni umuscientifique Gustav Carl Jung. Mwabyumvise? Okay. Hari ibindi byigishwa rero kandi, amen, byitwa la conscience collective. Est une notion de sociologie. Byo biri no muri sociologie. Est une notion de sociologie et de psychologie, muri psychologie, qui se rapporte aux croyances, comportements et objets mentaux partagés par les membres d'une collectivité. Rero nibijyanye n'igihugu ubwacyo cyangwa ubwoko ubwacyo. Nk'uriya Kikuyu, uriya mutaximene byambwiye, iyo tubishyirahe muri la conscience collective, yivuze ko byose bayihuriyeho nk'abakikuyu, ko muri business bari aggressive. Wabizi ibiro bituzana rero mu ijambo ry'Imana kuri bikurikira.
nimba ubwami bw'Imana ari ubwami, ni ukuvuga ngo ababugize bafite imitekerereze yabo. Yes. Nimba ubwami bw'Imana ari ubwami koko, kandi ni ubwami koko, ni ukuvuga ngo bufite imitekerereze yabwo. Niyumvikane se? Amen. Nimba Abakikuyu bafite imitekerereze yabo, mu yandi moko yo muri Kenya, ubu n'andi moko nayo afite imitekerereze yabo, sibyo? Ni ukuvuga ngo rero bo nimba ubwo buri bwoko Kikuyu, Abaluo n'abandi bose kwa nimba buri bwoko bufite imitekerereze yabwo, kuko bafite amoko menshi, ariho n'imitekerereze izamuka rero ikaba imitekerereze y'urwego rw'igihugu as Kenyans. Ngo hari imitekerereze y'Abakenya, nk'uko munsi hariho n'imitekerereze ya buri bwoko. Natwe rero nimba ubwami bw'Imana ari ubwami, ntabwo bufite imitekerereze yabwo, par voie de conséquence. Umunsi wa kane ndabizi kuba mufite intege nke, ariko bimeze. Najamenye ko mubyumva, murabyumva se? Terme iki navuze nki muriza l'inconscient collectif, inconscient, nibyo dukomoza ku bakurambere bacu twese, quel que soit igihugu n'ibihe abo bantu bakibamo, quel que soit les époques et les lieux. Nivuga ngo twese tuva kwitwa inyoko muntu, hari ibintu duhetse y'abakurambere. Birumvikana? Amen. Yaba ari wowe umunyarwanda n'umushinwa, hari ikintu muhuriyeho, ariko ni muri inconscient. Ntabwo mwe mubi conscient yabyo. Urabyumva? Ngomeze. Ese iyi science y'uyu Carl Jung arahurira na Bibiliya? Yego. Ngo ni mwacungujwe ifeza n'izahabu bishira, ngo muve mu ngeso mwatojwe n'abasokuruza banyu. Ngo la transmission. Nivuga ngo abatubyaye ntabwo baduha gusa amatwi n'ibiki, baduha niki? Nibyo n'imyizerere yawo. Niba basenga ibigwamana, hari ibyo baduha umwuka, hari ibyo badukomeka mu mwuka n'amateka yabo. Okay? Nivuga ngo Carl Jung rero arahuriye na Bibiliya. Okay? Donc le patrimoine héréditaire, iriya zigote, kariya kabuto kava mu muntu, okay? Ka kabuto kava mu muntu. Umugabo n'umugore barahuye, okay? Umwe azana igice n'andi gice, atangira akabuto ka mbere. La première cellule yitwa zigote muri biologie. Kariya kabuto karimo umuntu wese, atari umubiri gusa uko uzamera, harimo n'ibyaranze ba nyira ku kabuto, ubwoba bagize mu buzima, ubugome bagize, ibindi byose barabitransmeta. Akabuto rero kazavamo umuntu, we ntazimenya yuko bimwe mu myitwarire ye bituruka kure cyane. Numva ko Bibiliya yamirizwa na siyansi. Niyo mpamvu wa wundi yavuze ngo umuntu ni mugari. Nibyo. Ntabwo yiyizi. Ashobora kugira ubugome, kumva ubugome ntazawuturuka. Mubaza ko Kayini abamukomokaho nta kantu k'ubwicanyi yabahaye. None se tutegeze kuri ibi. Mwumva impamvu Pawulo avuga Timoteyo wa 2 igice cya mbere ku murongo wa 3. Amen. Tugeze ku murongo wa 6. Mwumve. Imana nkorera nkurikije basogokuruza, mfite umutima utancira urubanza, niyo nshimira yuko nkwibuka ubudasiba uko nsenze ku manywa na nijoro, nibuka amarira yawe ngakumbura kukureba ngo nuzure umunezero, kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru Loisi no muri nyoko Yunike, kandi nzi neza yuko kukurimo nawe. Nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake iyo waheshejwe no kurambikaho ibiganza byanjye. Ngo niki yarazwe na nyirakuru na nyina.
ishaka ko muhimba odura dusomeye Timoteyo yarazwi iki? kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru wabanje kuba muri nyogokuru Loisi Loisi. no muri nyoko Yuniki, kandi nzi neza yuko kukurimo nawe. None se Timoteyo niyumva ko afite ibintu byabanje kuba mu bandi, muri nyirakuru na nyina? Nibyo rero uvuga ngo wowe unyicaye imbere ufite ibintu bikurimo baguhaye. Twamaze kubona l'inconscient collectif ihuriyeho n'abantu bo bose. Hariho la conscience collective, iyo ni kuvuga iki? Est une notion de sociologie et de psychologie qui se rapporte aux croyances, comportements et objets mentaux partagés par les membres d'une collectivité, pas les membres de toute l'humanité. Ni abantu basangiye ibisekuru. Amen. Basangiye ibisekuru, basangiye inkomoko imwe, bafite ibintu bibaranga bibahuje. Ibyo bita la conscience collective. Muvyo bitandukanira? Ni mubona abantu rero uko bitwara, amen, uzaje umenya ko hari ibintu batametriza bibabamo bituma batekereza uku ariko batanazi inkomoko yabyo. Uriya Timoteyo ngo yari timide, niko batubwiye, ntiyatinyukaga. Paulo aravuga ati nitwakire umwuka, l'esprit de timidité. Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Amen. Bereka byandika Timoteyo yamubonyemo, none yabikuye akurambere. None yari kuvuga ngo no mu bwami bw'Imana yinjiyemo ngo normal. Ya ko mu bwami bw'Imana uwo mwuka ntabwo ukwiye kubaho. Mu bwami bw'Imana hari ibyabwo bitandukanye n'iby'ahandi hose mu isi. Ngo ntabwo Imana yaduhaye umwuka wa timidite. Être timide ntabwo ari ubwoba komitere. Mukiyo baravuze ngo umwuka w'ubwoba. No. La timidité, ega n'amasoni ashobora kuzana timidité. Ukitinya, ntube spontane, no ukumva ko udashaka kuvuga, udashaka ku. Rero ikibazo cya esprit timidité ni umwanzi ukwizera. Ukwizera no gutinyuka. Amen. Ukwizera, faith needs boldness, to be bold. Donc l'audace, la foi nécessite l'audace. Gutinyuka mu by'Imana yakubwiye. Nk'ubusi nimba uri timide uzahamiriza Yesu? Dora ntabwo uzatinyuka abantu, uzajya ubatinya. Numva se ko umwuka wa timidite atari ubwami bw'Imana? Ubwami bw'Imana tuvuga ngo muhamirize, hanyuma uwo mwuka kugira ngo nifitiye amasoni n'ubwoba. Numva iby'ubwami bitandukanye n'iby'ahandi. Timoteyo rero hari ibintu yarakwiye guhamburukaho. Yarakeneye deliverance, yarakeneye kubohoka. Yakijijwe yego, ariko hari ibintu ahetse muri we akwiye kubohokaho. Ntabwo ari yabyikururiye. Ko Timoteyo yari afite se w'umugiriki, nyina w'umuyuda kazi. Urumva rero shobora ko iyo esprit de timidité yaturutse ku ruhande rwa se, ntawabimenya. Nawe rero uraho rero hari ibintu muri wowe bikulimita kubera ko bifite inkomoko aho utabona, bikakulimita mu buzima busanzwe no mu buzima bwa Kristo bwo mu Mana. Imana ishimwe. Birumvikana? Alléluia. La foi égale l'audace. Faith means boldness.
gutinyuka, avoir du punch, ko abafaransa bavuga, avoir du tonus, baza bavuga. Ariko ibyanyu ntabwo ari byo. Yewe urugendo ruracyari rurerure, urugendo ruracyari rurerure. Kumva abantu barapfuye kera baracyariho mu bantu, tangaza. Il s'exprime encore par des pensées, par des paroles, par des comportements. Mu gutekereza kw'abantu, mu kuvuga kw'abantu, no mu myitwarire yabo. Abapfuye kera baracyariho barakora. Niyo mpamvu Victor Hugo, uriya munyabwenge w'umufaransa n'umwanditsi niki, yaravuze ngo les morts ne sont pas morts, ils sont parmi nous. Abapfuye ntibapfuye, bari muri twe. Ntabwo yabeshye rero. Ukabona umuntu ari mu nzu y'Imana, irimo riravuga, ariko yemerewe kugira ngo ume muri ahetsemo umuntu wa kera, biro biramujena iby'Imana, watagiye mu ijuru. Ukaza ngo ni umuntu arabikora, kumwe ntabwo ari we. Ayo akanya agahita asohoka akagenda. Umuntu ni mugari. Ayo. Ora, uyu mwene Data Timoteyo yari afite ikibazo cy'iki cya timidite. Udatinyuka. Ubwami bw'Imana rero bufite nabwo imitekerereze yabwo. Dukwiye rero kubimenya, hanyuma tukabohoka ku mitekerereze itandukanye n'iyo mu bwami twahamagariwe kuvukiramo no kubamo. Abakorinto ba kabiri ibice 10. Amen. Umurongo wa 4 tugeze ku murongo wa 5. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Amen. Kubera iki hafatwa mpiri ibitekerezo by'abantu ngo bigomorerwe Kristo? Nuko ibyo ntabwo ari byo mu bwami bw'Imana. Muyumva se? Abo byumva? Mwabyumvise? Dufata mbiri ibitekerezo ibyiyumvirwa mu mitima y'abantu bigomorere Kristo. Kuko iki bikwiye kugomorerwa Kristo? Kuko ntabwo ari byo mu bwami bw'Imana. Voilà. Utumenya rero ko tuza mu bwami bw'Imana, ntabwo tuza gukizwa dufite imitekerereze itandukanye n'iyo mu bwami bw'Imana. Nitumara kwigishwa ubwami bw'Imana, tukamenya ko bugira imitekerereze yabwo, dutangira kumenya ko dukwiye deliverance mu bitekerezo. Imana ishimwe. Ntabwo mubizi se mu mateka yacu uwitwa Semuhanuka byagenze gute? Semuhanuka ese yaratuye mu kahe gace? Semuhanuka se byageze gute? Iyo bavuze ngo kiriya kinyoma ni cya Semuhanuka, ni ukuvuga iki? Semuhanuka, umviriza, Semuhanuka yari umuntu azwi mu kinyoma gikomeye cyane. Noneho rimwe rero bari mu nzu, bari batera asinyo, baravuga n'umwana we yarimo. Noneho umwana we rero arasohoka ahita avuga tubabaye ikisi ngo yakubise umutwe ku ijuru. Ise rero Semuhanuka ahita aravuga ati mwana, ati nubwo nzwiho ikinyoma, ati wowe rero urandambitse hasi. None se ibyo muri imaginaire y'umunyarwanda bishaka kuvuga iki? Bivuga ko ni kinyoma cyarahereka mu bisekuruza. Voilà. Ngongo aracyariho abantu bakoma kuri Semuhanuka rero. Ugasanga barabishya kumbe ni ibintu bakomoza kuba basekuruza babo. None se uwo muntu yakijijwe akwiye gukora iki? Akwiye kubohoka
kuko mu bwami bw'Imana nta kubeshya kubamo. Twabonye ko imbuto zigaza ubwami ari ukuri. Nimba utavuga ukuri, wowe ntabwo uramenya, ntabwo urinjira muri kingdom mindset na kingdom culture. Ntabwo uramenya umuco w'ubwami bw'Imana n'imitekerereze yabwo. Amen. Haleluya. Niko Paulo atubwira hariya mu Efeso. Wageze? Ibice 4, umurongo wa 25, usimbuke ujye ku murongo wa 29. Nuko mwiyambura ibinyoma, umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we, kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo ko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi, kugira ngo riheshe abaryumvise umugisha. Amen. Mwumvise? Twiyambura ibinyoma. Ibinyoma ntibikwiye kuba mu bwami bw'Imana. Nako ntibibaho. Urumva rero, dushobora gukizwa kubw'ubuntu bw'Imana, ariko ntitube mu buzima bw'ubwami bw'Imana. Twiyambura ibinyoma. Umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we. Rero ubwami bw'Imana bufite imitekerereze yabwo itandukanye n'imitekerereze twari dufite mu isi tutaraza muri Kristo Yesu. Amen. Nimba rero imitekerereze ari yo muntu, dukwiye kumenya rero ni gute Imana yatubwiye ukuntu dukwiye kumera mu bitekerezo byacu. Ariko dushaka kwigira rero ukizu. Ariko mbere yuko tujya ku kizu, dufate iminota 5 kwisengera ubwacu kugira ngo biyambure iyo byose bishobora kuba biturimo twarazwe tutazi, bikaba bitubloka muri marche spirituelle, bitubloka bikatubera intambamyi mu rugendo rwacu rwo mu gakiza. Minota 5 sengo mukara akudelivre. Amen.